Amanza gukorera mu karere ka Ngororero. Ntumbaze, bambwira abantu benshi, ntumbaze. Ubwo nzakora umunsi wo kubakusanya tumenyane. Ikibasumba. Basumba nyine. Ariko se wowe bite? Ngwino dore uba wanananiwe, amasaha yawe yageze. Yasohotse. Ngwino nsigare nganira. Ashatse ngeheye. Inshuti yanjye, ngwino mu Ko namaze gukaraba. Ujye kuruhuka. Ntabyo uzi. Iyo uba umuretse akaba ari Oya, ari akubonye. kugusimbukira nanicaye Azi ahangaha. kuganira. Ibyo abera muraganira aganira si iki ko ari umuhehesi? Erega iyo ubana n'umuntu uramumenya. Njyewe ndamuzi, fata icyo. Ariko urashoboye madamu. Ndashoboye nyine, tugomba kubana n'umugabo nkamumenya.